Mutwe nawe. Ntabwo nabyumvishe neza. Yaravugaga. Abana iyo mwabaga muri ku ishuri, Twagira tugiye koga. Mugiye kwiyuhagira muri abanyeshuri. Mu gitondo, koga mu gitondo cya kare. Ibintu byo kwikinisha. Koga nyine ni ibintu. Mu mwanga umuyi koga. Ntabwo buri gitondo twajyaga koga. Twava koga tujya tugiye gufata igikoma. Tumara gufata igikoma, ubwo seki twabaga twinjiye mu ishuri. Habaga hari période y'iminota 30. Twava ku ishuri tugasohoka, ubwo tugahita tujya ku murongo, tukongera tugasubira mu ishuri. Iryo shuri ryacu ryari Oya, mbwira ukuntu mwajyaga kwiyuhagira, noneho ukabona ibihungu bitangiye kwikinisha. Ubwo nyine ibyo bihungu yajyaga kugira icyo ubwo twajyaga koga, manisha kwita amazi, ujya kubona ukabona aratangiye nyirayo. Nari ndirido, urabona mu wa gatanu nta umwana, ariko ibyo Ukabona birasohoye, ibyo bitangiye gusohora, noneho wabireba nawe ukumva bishatse. Oya, nabyangaga cyane. Wowe se waje kugeramo ute? Nanjye kumva. Waje kwikinisha gute? Nanjye kumva ukuntu bimeze. Gute? Nanjye ngo mbikore n'uko ukuntu bimeze. Nawe warakuruye, uragera urakuba. Ndakuruye, narabyimbye, nta n'icyasohotse. Kigena ni mu wa kangahe? Mu wa munani, nta n'icyasohotse ubwa mbere. Ariko wumvise akaryohe runaka. Akaryohe karaje bwa mbere, urumva, numva ndimo gukubita bimwe bya hatari. Ariko ashwe da, bigezeho ndaruha, ndabyihorera, nta na kimwe.